Kozi yaramaze gutwara ubwenge n'ukita ku muryango mwese muri bamwe. Ariko iva n'uruzo aho gico. Neso gisogera cyangwa ugiye gusura mu nzu wambare. Ugira mutwe harimo ibiki? Ibi bintu nibo bihamye imbere ya musaza wanjye. Oya, naho bizana benda byo. So wabimbwiye? Nshobora guharatura. Kuburyo musaza wanjye ashobora gukureba. Akabona igisoro cyo cyawe madobado. Kuko ntimuvukana. Kuko ntajyane muvukana. Reka muri shitara. Nasuzaga ufite igisoro n'isimaze mukorera. Eh. Ibaze kuva waza. Rukundo, iyi myenda sinjye wayimusaga. Nansi ntabwo nakugaburiraga. Hani ngo uzagenda igihe gito, igihe cyose uzagenda, uzagenda ari kumaya amafaranga yawe. Ntabwo bro reba nk'ukuntu uba uri kunywa wenyine. Uyu nguyu niko ameze. Weze kuri kurya wenyine. Simwayanzeho n'abagabo bari mu rumbo. Wowe muracyari bato. Se nawe urashaka bro? None. Hamagara Karisi. Bakuzanira ji nyine nawe. Karisi. Cyajyana se kiraba cyane n'ubuze. Karisi ti. Ukaba wicaye amatwi. Ah kwitabye. Ese wari uryamye? Ah bari ndyamye ariko n'ufite ibitotse. Iwe. Ubara ese udasubiza igi. Ah bitabye ariko. Ese Karisi. Utabafunze ipenso de. Namaze kurya, yamaze kurya undi akagashati, kahita gahinduka body kuri njye. Mwese uko gahindutse body cyabafunzera. Oya uko gahindutse body. Karisi njye ndashaka amazi yo kunywa. Amazi yo kunywa? Dore amazi ni nkwere mba mbona ntacyo navugana. Akira unanjugunyira. Ana ko nakaze ntabwo wakijugunya naha. Se genda. Wowe wakura se. Aza kuyo. Bagutemye mu mutwe cyangwa? Mama, se. Mama. Ibisigaye mbona muri na rugo nkabona birancanga. Aya ni sari yari nuko mutirirwana nawe mwakumye nuko. Niyo mpamvu watumenyera sha. Wowe ntabwo akumenyera. Umenyera uko akumenyera cyane. Njyewe? Ese muri bamwe muba mwakinnye nawe. Yarakinnye. Nawe muravuze ngo nyina n'umukozi. Eh? Ni suraka? Ndatanga n'ingamu. Se wazamutsomesheje aho umva ukuntu bimeze. Kukize? Kuri ako kanya. Wayifashishe? Muhereze muhereze. Wampaye mama. Uracyari muto. Urashaka muhereze. Wowe ujye urya ibyo bintu, ujye urya bombo. Mbese ko uzaniye umwe? Karisi njyewe ako Karisi wabaye ute? Mbese ubu nazana ibikombe bibiri gute? Ufite amaboko angahe? Mbese umuntu agende, umuntu ari kugenda atakoresha amaboko wanjye ushobora kwikubita. Ugendesha amaboko se? Kuki se ubundi uzanye muri plastiki? Zaya muzane mu kikaro. Mu kirahure rese na birahure dufite. Ariko rero mwe bikibazo rero ubu nacero mu ijambo. Nari mfite na story ngiye kuba. Fita makuru sha kuba yadanje. Se mwe ngabwo rufite ibyo ukora? Wowe. Nari ndimo ndakora. Ese story. Ziko uzi uri ya rero. Papa wa ari boss wanjye. Karere ka mbizo kuri. Wa mukobwa w'umushyitsanga. Wowe. Wambu kuko mushitsi. Wowe utaze. Wa undi nyungu urwari se ngeza amazina yuko nako ni umuntu ara wandi ngo wagwa. Nyine vuga vuga. None bagiye kugenda do akiza mu gutya mu. Ntawo waruye. Ntukamenyere. Ago se ubundi bwabuze ibindi ukora. Kiba kigenda kibunza amagambo gusa. Nasubwa namaga. Mu bintu wishyurirwa ibyo birimo. Gihe kintu cyanshimishije. Komeza rata komeza se maze. Ikintu cyanshimishije ngiye. Niko mu biganiro barimo baraganira. Komeza komeza twumve ko uri sawa. Byari ibintu byo kuza avuga papa. Ubereka tubwire. Karisi ndayibona. Ngo byagenze gute? Nyine mu biganiro baganira. Ngiye impamvu byanshimishije. Niko numvaga arimo arivugisha ngo twabana. Ndo wivugisha ngo kaba umugore. Hanyuma urumva yuko mbayeho mfite mabuja byabo ari sawa. Narabe babwira ariko. Nyine ari boss ni Karisi. Niba utazi ikintu cyakuzanye hano, uzasubira iwanyu. Nyamara bro nubwo Karisi ari umusazi ibintu avuze nibyo. Ha taragwa umusazi arasara karigwa. Igendere. Bari mugura mutsi. Ibintu avuga nibyo ngewe ndabiri. Genda mbese. Kuba nabiki. Karisi ti. Mubure. Toka. Kaza watukwa gira gute. Bese byo giye mu mamumpe. Karisi vano. Nagomba. Ariko mwibwiyo iyo mukanira. Iyo mutega amatwi. Ihunga kiriya cyo mu gaba kubwira no kutera. Umuntu ari kuvuga papa wawe none se amazi wari umwe yakoze. Cyo kigarutse gute. Karisi. Karisi mva hano. Ariko reka mbaza. Nakumena iyo bintu ndi kuri ngiye byo kuvuga ngo nzabimbwa nje mwumuka ngo nzabimbwa nako. Gerago ndabishobora. Urivumbuye se?
Nimba utazabishobora uzatumuka kugira. Karise. Uzatumuka se ndivuga ngiye. Ukiki muri akucyo. Woje umuntu aba yakubwire nako bawe. Eh nico cyagushobora. Ngino itukoropana. Nagire vuba. Aba yamenyereye njya akasoni umuntu ahagaze hano ari kuvuga papa wanyu ikikozi ahemba buri kwezi mwebwe muraho mwateza amatwi rega namwe mwishimye njye mpamvu mbiteza amatwi nuko ibyo avuga nange mbihamya mbizi neza ariko da wagira utugabo twinshi uriya na we baraza mutugende ya ndi ko ndafunga barashe afungi bitewe be Nubwo staramina tugomba umuhungu cyangwa umukobwa tugomba guserebura umwana wacu. Umunsi nicyo kintu ushaka tugiye kubwira gute tujye ahantu kuko haje yari akenewe pe ushaka umwana rikaze sanswe numva nishimye sinjye uzarota avutse Kanda wow. zaba sana papa ko. Cyazaba sana mama. Zaba sana papa. Ndikandikanura agasoko shoba. Na telefone ya Jesus ndanga. Bas, wayibonye? Be. Wayibonye? Ariko bro biriya n'urabona ngo naribye umuntu arahagarara hariya muhemba buri kwezi akaza ariko uvuga papa wa namwe ibyo mvuga so kuri nubwo kwaba bikangase kabiri kangwa maze muvuga birabintu nubwo kwaba ari ukuri ntabwo uriya ntabwo afite uburenganzira uriya ntabwo afite uburenganzira bwo kumese biranyira icyo umukoreye kandi nawe urabizi ko ari ukuri gusa bro rege ibintu karista avuga nibyo niyo byaba ari byo ntabwo afite uburenganzira bwo guhagarara ngo avuge papa wa icyo ni cyo kibazo oh daddy daddy welcome thank you It is very heavy. Bose nge nari nchindu ndabasobanura nyine ko ajya nyine umushyitsi. Giye ko nabona bamenye amazi. Uzimije ari banshotaguye. Nande. Ninshi uyu nguye ahubise no nangahura. Ngerekana nabikubwire byose ku byanagenze. Kariste yaje atubwira ngo sigaye utereta Janete. Ngewe. Bivugisha kuri sibyo yavuze. Ngewe n'ese. Ibyo nibyo nanamuhora. Kana nigeye. Ibyo ni nabivuze ibyo nanamuhora. Ndi papa nta kibazo ntago ngiye nakwihanganira guhora numva bakuvuga buri kanya ngiye ndi hano kandi se si kare singwe no hano ngwe no hano ugere imyenda urebe niba niyo bimeze neza kuba nafashe kese urayizi niwe nyirabayazana kuba nafata uriya tukajyana kureba yuko yahindura n'iriya ariko ibyo karisa ibyo karisa ibyo ngibyo mwagira ibintu by'intuza byo kubigira ibintu birebere ngiye byo karisa avuga Ivan Rwanda niki kandi Mese dad how nimwebwe mwinjiza mu propaganda karisa tubundi agira amagambo ariko agira amagambo ari limite afite ahagarukira ndago yinjira muri ibyo bintu in deep nawe jo wabimbaje bisoze bisoze birangire none sibyo birangire none Ariko bwiho sirimwe sikabiri sinzi impamvu n'umuntu kumufatira n'uti hano kugeza naho usigaye uzatabutubwiye utubwira nabi. Iri ariko ni yaba. Iri ntabwo ikwiye. Ivan narababwiye ko mudafite uburenganzira bwo kubwira papa ibintu byose. Muri kimwe muri kimwe. Sibyo.
Aran, mujye mumenya ko ari so. Iyi ni yagonda nagusobanurire muri cya gitondo yuko uyu mwana agomba kwitabwaho mu rwego kugira ngo nakoresha consolidation cyangwa raporo akayitwara mu bugenza cyangwa se ahandi bakaza bagakurikirana. Ni wowe wagiramo ejo. Wowe wabigiramo ingaruka bwanjye. Ikibazo sindi kwiyumvisha mu byo turi kumukorera, ukeneye ko bizakugarukira cyangwa ufite umutwe munini kandi ndaza kubihandoringa kandi birangire none. Urabona ibyo bivuga n'abakora wari. Nzakugurira kanwa nubikora. Ahubwo uyu munsi mwe kavanze. Ngaho mwanya gahumbi nkajya kugura kanuzi haraka.
How are you, Tetra, my daughter? I'm going to go to the house. Ndagije Juliette ngiye mu cyumba kiwe ndamubura sinzamuragiye.